Hola hola, ni Safaji nk'ibisanzwe. Uyu munsi tugiye kureba indirimbo "I Want to Know What Love Is", indirimbo ya Foreigner. Iyi ni indirimbo ya kera, nshaka kumenya urukundo icyo ari cyo. Ubu ngiye gufata igihe gihagije, igihe gihagije cyo gutekereza cyane. Ndi gusoma cyane ndetse neza imirongo, kuko mbizi ko nshobora kuzabikenera mu gihe nzaba nkuze. Uyu ni umusozi ngomba kurira. Ndi kwiyumva nk'isi iri ku bitugu byanjye. Mu bicu ndabona urukundo rwongeye kumurika, rugatuma nkomeza kumera neza, ubuzima bwanjye bukamera neza. Mu buzima bwanjye hari ugushenjagurika k'umutima ndetse no kubabara. Ntabwo mbizi niba nakongera guhura nabyo. Ntabwo nabihagarika nonaha, reka njye kure kugira ngo mpindure ubu buzima bwo kuba njyenyine. Ndashaka kumenya urukundo icyo ari cyo. Ndashaka kugira ngo urunyereke. Ndashaka kumva icyo urukundo ari cyo. Ndabizi ushobora kubinyereka. Iyi ni indirimbo ya kera, indirimbo nziza iryoshye cyane. Ndashaka kumenya urukundo icyo ari cyo. Ndashaka gufata igihe gihagije, igihe gihagije cyo kwirebaho no kwitekerezaho. Ndabona nta hantu hasigaye ho guhisha. Ndumva urukundo rwongeye kumfata. Mu buzima bwanjye hari ugushenjagurika k'umutima ndetse no kubabara. Ntabwo mbizi niba nakongera guhura nabyo. Ntabwo nabihagarika nonaha. Niyo mpamvu ngiye kure kugira ngo mpindure ubu buzima bwo kuba njyenyine, ubuzima bwo kuba single. Ndashaka kumenya icyo urukundo ari cyo. Ndagira ngo urunyereke. Ndashaka kumva icyo urukundo ari cyo. Ndabizi ko ushobora kubinyereka. Ndashaka kumenya icyo urukundo ari cyo. Ndabizi ushobora kurunyereka. Ndashaka kurwumva. Ndashaka kumva icyo urukundo ari cyo, kandi ndabizi wabinyereka. Ndabizi ko ushobora kunyereka icyo urukundo ari cyo. Reka tuvuge ku rukundo. Ndashaka kumenya icyo urukundo ari cyo. Urukundo ni ibyiyumviro byo mo imbere. Ndashaka kugira ngo binyereke. Ndi kumva urukundo rugurumana. Ndashaka kumva urukundo icyo ari cyo. Ndabizi ko ushobora kurunyereka. Ndashaka kumenya icyo urukundo ari cyo. Reka twongere tuvuge ku rukundo. Ndabizi ushobora kurunyereka. Ndashaka kurwumva nanone. Ndashaka kumva urukundo. Ndabizi ushobora kubinyereka. Nyereka urukundo rwa nyarwo. Ndashaka kumenya icyo urukundo ari cyo. Ndashaka kumenya icyo urukundo ari cyo. Ndabizi ko ushobora kurunyereka. Ndashaka kumva icyo urukundo ari cyo. Ndashaka kumva icyo urukundo ari cyo. Ndabizi ushobora kubinyereka, ukanyereka ko unkunda.